Oya mami. Iki ni igiki noneho utari iki? Abantu nkatwe ntabwo bajya twitwa abaponyonyonyo. Konana mana mana mana, mbega umwana! Umva se none. Mami, ibyo akubwira ni Umva Ziba! ikirenge, Wowe umva ziba. umva Este mama. Mo ndebona wabyukiye mu mafilime. Twirebera agafilime hano, hari abana ndi kubona bakina neza. None se mama, hari akantu naguhishe cyangwa se niba bikubwira? Utagira ingufu. Shira araza kunsura uyu munsi. Chéri wawe nizere ko atari twa dukobwa tureshya gutya. Nakubwiye mwana wanjye, nakubwiye mukazana nshaka. Hasi mama, ko njye nzazanamo umukobwa wari hasi umutima wanjye ukunze. Niba uzi ko nta mafaranga afite n'akazi afite, mwana wanjye, simushaka muri uru rugo, kandi mbaye mbikubwiye. Ariko mama wanjye, numva ko ibyo bitaba ikibazo. Singubwiye? Kandi mama, iki Nshaka kintu umwana utazatuma ubaho nabi. Singushaka kubona wikoreye ibintu. Mama, uzi ko nazana uwo mukobwa ufite amafaranga ngabaho nabi kurusha uko nabana n'uwo mukene. Sinshaka ko mvugira mu byo nakubwiye, wabyumvise? Kandi mama, kino kintu umuntu atuzagipfa, icya mbere cyo umukobwa Ngaho nzanye wese muzane, muzane mawe. Umuntu wese nzanye Muzane mama. Ntabwo ujya Muzane, umushima. muzane ndamubona. Nta kibazo. Zana uwo mukobwa mama, ndareba. Ahubwo se mama, basi uzadufasha iki mu kubana kwacu? Nimushima mwana wanjye, nzagufasha igishoboka cyose. Nimushima, namushimye, nzagufasha, nzagukorera ubukwe bwiza. Imva, nta kintu na kimwe ndazagukorera. Mama, tayari? Ni ukuri mwana wanjye, ntabwo natuma ibyishimo byawe bigenda ndi kureba. Chérie, ndabizi neza nyine ntabwo wamfata nabi, ndabizi. Nimushima umukazana wanjye, nzamufata neza neza. Ariko nizere ko ibyo navuze wabyumvise, umukazana nshaka. Kandi mama, uribuka data akigenda wambwiye ko wansezeranyije ko utazigera umbabaza? Ngubabaje ute? Ngubabaje ute? Mama, urambabaza. Aze nicare neza nk'uko umbwira. Reba Diane yaraje uramwirukana ngo ntabwo umushaka. Aline aje uramwibona nawe ntabwo umushaka, sibyo? Uragira ngo mfate ibikorwa byose utoraguye mu muhanda, ibintu byose utoraguye uzane hano, uzane hano. Ariko mama, kuki mbikubwira byose Papa wa gatanzanye nsa n'izo mpfunyara. Yakuzanye ariko ari uko agukunze. None? None se njyewe ureka nakunze. atazanye bari abakobwa bareshya kuriya. Ariko si mama, papa ajya kukuzana bigeze bamurangira, bigeze bamutirika. Witerana amagambo mwana wanjye, ntukajye mvuga ngo nsubiremo. Ntabwo. Uranyumva neza? Nakubwiye ko uwo mukobwa wawe mwinjize ndebe uwo ari we, nangwa mu bizagende iriya. Nakubwiye umwana nshaka. Mama, ni ukuri uryohe nka ntumbabaze. Mwana wanjye, sinakubabaza. Ariko mama, mba ni wowe. Karibu. Suza mama ariko. Umva muko, magurukira mu ntebe vuba vuba. Ngiye nguhaye uburenganzira bwo kwicara kuza uri kunsuhuza. Abakobwa. Ese mama, bigenze ute? Ziba, nakubwiye ko nkeneye utu tuntu tureshya gutya. Mama, wambwiye ngo iki? Ziba, singajya mvuga ngo mvugiremo. Uranyumva neza? Aka kantu noneho uzanye yamaye nga Yesu mwari w'abasenga ndapfushije. Ko nakwiyamye kujya uranzanira utuntu tureshya. Si mama, nzaza n'abakobwa bameze tubwira ngo unyurwe basi. Sunyicare mu ntebe kugira ngo umva nyumva. Nsabye imbabazi, ni imbabazi, mbabarira mama, ni imbabazi, ni imbabazi mama. Umva ngubwire rero. Mama mbabarira. Umva ngubwire, uzagura intebe yo kujya wicarana muri zino pfunya zawe, uranyumva? Uyanera n'inda umuntu wabwirwa n'iko ibyo yikoreye. Reba uko kasa. Mama wambara ukamusebya mama. Muko witwa nde? Mama ndamukunda. Ko murabanza nango niba ari twande nande uwo witwa nde? Mama yitwa Sifa. Yitwa Sifa. Akujuri. Wize he mama? Ukora iki se? Kwirirwa uranduhiriza umwana gusa. Na umva ngubwire wa mukobwa we. Umwana wanjye namubwiye menya mwana aramuroza. Uranyumva neza? Singushaka muri uru rugo n'undi munsi. Mama wambabarira. Sinzongeye no kubonana n'umwana wanjye. Ziba. Sinzongeye kubonana n'umwana wanjye. Uranyumva neza? Mvanira umwanda mu nzu. Mama ndagusabye imbabazi. Mama ndamukunda. Mvanire umwanda mu nzu ari no kunukira. Mama ndamukunda. Yazanye n'imbere. Mama ndamukunda. Mvanira aha. Mama ni imbabazi. Hanze. Mama nzagukorera iki? So mama nagenda nanjye ndava hano ndagendana nawe. Tumuka ujyane nazo. Babonerara. Kagahungu kibonye n'ibiki. Kariko nagogo mwari wose. Niba ari umwana nabyaye, niba ari icyo bamaye ndazi icyo ari cyo. Nshaka umukazana wize ubayeho neza, umukazana ujya uransohokana. Ntago umva bari abakazana simbashaka mu buzima bwawe. Simbashaka. Nuko nabyaye umwana utanyumva. Mike! Mike! Arami mama. Icazwa hariya ngo tuvugane. Kuko utanyumva. Ariko mama nzamukorera iki? Mama nzakora iki? Nuko iswa atariho. Ngarebe ibintu byose ukuntu. Nzagatura. Agahinda kiki wapfushije. Nta n'isoni. Ubwo barana abakobwa waruzaniye. Mama ugira ngo urebe ingingo. None mva kubwiza ukuri, nuzongera kuzana umuntu umeze kuriya muzatahana. Mama nanjye aho bigereye. Uranyumva neza? Ndagira ngo ubwire ngo igihe kirageze nkafa muno ngagenda. Hajya kuva ryari iravuga ukansubiramo. Mama ni wowe byose ubitera. Uranyubaha tukubera. Turiya dukobwa tureshya n'amapine y'imodoka. Umaze kunyubaha aka kanya. Mama bari ndavuga nawe Mana mwana. Mana mugapfusha amagaritse mbega umwana niba ari ikigerageza urananiye. Mama bari inshuro zose. Reka ubwire none nari umukazana nshaka. Uranyumva neza? Uzabe muri iyi nzu. Mama kwe ko papa yakuzanye. Urabona tena zira nuza basanye. Yakuzanye agukunze. Narenzanye abo ngunda. Ujya urebe ukuntu mama wasa. Urabona? Ndashaka nza nabo ngunze. Sigenda mukaji wawe. Niho bigeze. Byose nabwo ni wowe ubitera. None kandi umva ngubwire aho bigereye. Igihe kirageze ngasa nanjye ngazava hano ngagenda. Uzagenda kagenda mu ruzi. Sawa urakoze. Mama mukazana nibiki. Urabona ngene utuntu turashya kuriya. Usiganje amazi mwana wanjye. Sawa. Ariko tuzahangana. Mugitaranza mukazana nakunze uzambona neza. Kamwe nirebere no kudufilime yuko mwarakoresheje n'umutwe risiki. Sindamenya naho byari bigeze. Mama. Nabonye undi mukobwa rero umwe wifuza kandi. Kagira ingoma. Umukobwa muremure. Anda. Mama ewe. Sumva kuba mwana none. Mama nukuri nizeye kurishimye. Umukobwa muremure, umukobwa ufite n'ubundi niwo wanjye. Umukobwa ufite uruhu. Bari baranguraniye sinzi cyo wari warabaye. Ariko si nguko. Mbo mama yamwiye karaza. Umukobwa ufite amafaranga, umukobwa ufite za company hirya no hino mu Bufaransa, mu Budage, muri Amerika. Hose afiteyo ibikorwa. Naha nka mu Rwanda afite za company, araza aje kureba company ziwe ariko yavuze ko ashaka gusubira hanze amaze kubonana Ntugiye kunywera? Nawe njya gushyiramo akandi kakanza mbone ndi umusirimu. Mama, ndabona nakucya nakumva. None umukwe Ntacyo ubaye. wanjye, kazana wanjye. Ntacyo ubaye pe mama, ni ukuri ntacyo ubaye. Araza uyu munsi? Mu kanya kwakumana n'isaha aje. Awe. Ni ikoti sisi. Oya mama, nta kibazo pe, ni ukuri. Ko mukazana wanjye ndamukundira. Ahubwo se mama, ndibaza. Afite nka miliyoni zingahe kuri telefone se, kuri konti ye? Amafaranga kuvuga kuri wamubwira by'amafaranga ni kumubwira iki se? Wamenye ubwenge noneho, si wumva ko wakuze? Mama araza mu Rwanda aje kureba kampani ze byose, ariko yavuze ko agomba kuza Mubwire yihute. no kuza kukureba. Ariko mama ntabwo ari mwiza nka Sifa. Ari mwiza agasifa. Iramvunya rero kunyibutsa umukobwa uko yaba ameze kose, afite amafaranga aba ari mwiza. Oya, wowe afite amafaranga. Wowe waba udafite amafaranga, bariya abakobwa bakakwirukaho, eh. Okay, nyine ntacyo, anaza uramubona mama. Sawa. Kambe ryamyeho gatoya. Ntabwo ari mwiza. Umukobwa uko yaba asa kose, uko yaba ameze kose, ufite amafaranga ni mwiza, kandi niwe ngeneye. Cyumva ko yamenye n'ubwenge basi. Aha. Karibu. Muraho. Ni karibu mwicare. Nakwicara hano? Icara. Nitwa bande se mama? Eh? Njya ndi umushu. Umushuri ibiki kandi? Eh? Umushuri. Aho sinabwo umuzi. Kora hano. Ase madamu. Ubu ntabwo uri no kubibona kweri. Eh? Mike! Nanjye gushaka Mike. Mike! Mike! Mama. Naramukumbuye. Aha, ngwino urebe ibyo nabonye aha noneho. Mike shu. Oh. Chérie, waje se? Naje. Chérie. Oh, chérie, waje. Nari ngukumbuye. Oh, kabavu kanjye. Mwe. Okay. Umva we, mugabo we. Nabonye mama wawe. Muyumva. Umva, imbere. Mami. Ibyo nkurimo. Mami, ndagukunda. Bari barakumbwiye. Chérie, wicara tubane na mama. Cyo kwaha. Aya nawe. Mama, chérie wanjye musige se. Chérie, nguyu rero dore n'uyu nguyu nari kubwira gutya aturutse mu Bufaransa. Uvuze ngo Aturutse mu Bufaransa mama. Ni njye uturutse mu Bufaransa. Nyine guturuka mu Bufaransa ni kimwe n'uyu muntu nije. Yakubwiraga. Nagutumye abakobwa, ntabwo nagutumye abatinganyi. Uranyumva neza? Mama ngo ni iki? Ziba. Oya mami. Iki ni iki, kino notari. Abantu nkatwe ntabwo bajya twitwa abaponyonyonyo. Konana mwana mbega umwana. Umva se. None Mami, ibyo akubwira ni iki? Ziba. Wowe ziba. Umva ikintu cyadana. Ni ukubera ko umva ngubwire yaranambwiye ngo umva. ukunda abantu bafite amafaranga. Ndayafite. Mama afite amafaranga. Nyabuhe. Mama none Bara amafaranga yawe, uranyumva neza? Ngwiyamye. Ariko mana. Mama, abantu bose uburanje ku bantu bose bizagenda ute? N'uyu usura mwanze? None si mwana wanjye. Ndagukunda. Oh, chérie, nanjye ndagukunda. Ndagukunda bibi. Yego Mariya kunyonda. Mama nawe uramwanze se? None se ubu? Mama urabona tudasa. Reka mwemere. Oya ziba. Nsa na Bikira Mariya. Reka mwemere. We ngasa na Bikira Mariya. Ngaho hamagara Bitewe ba so n'uko wanyu, ubereke ngo wazanye abatinganyi mu nzu wanjye. Ariko si bazamunungira? Umva ngubwire, mwana wanjye, ngubwize ukuri noneho: nushaka uzane babakenene, niyo ushaka utoragura na masikini mu muhanda, ariko baragurira abahungu mu rugo ngo nase muzabyara gutera ko nshaka abuzukuru? Ni twe tuzi ukuntu tuzabyara. Kabyagira umura ka mpindagire, wowe uzabyara Ntabwo ibyo ntabwo n'umutinganyi. bikureba ashe mama, aho bigiye nawe urangira. Noneho akangubwiza ukuri, nkureho ushobora kuzana ya mapine yawe ujya uzana hano, bigira inzira. Mama, aho bigiye. Ibi ni ibiki nawe uzaniye mu rugo rwanjye? Uhereye isaha nkubwire ngo Ubu si ko ahantu aryamye, urumva? Karame, karame chérie. Uyu ibintu arimo aravuga ni ibiki? Mama, none kamubwire, nushaka umzaruke kano kanya singira umwana wawe, nanjye ntabwo nanjye ndajyana nawe. Ukuri. Kandi ninzagera mu bihugu byo hanze Ukuri. uzampamagara, uzanyifuza, mama. Uzabyara si? Sinakubwiye ko tuzijyana We mu munsi Bufaransa? ayo mafaranga uzayamaza iki? Wese kugiye gupfira umwana umwe ari we ngewe. Ngaho ushobora uzana abo bakene ba, ariko ngura iki? Mama, cyo ndazi ndajyana mu nawe. rugo rwanjye. Numwita icyo utazi. Sifa waramwanze, Diane waramwanze, Aline waramwanze, ntabwo Washobora kwanzana ka kandi ngo niba ari kabirigishi ka Sifa ko kazambyarira, nubwo ari kabi. Ntabwo yakongera kunyemera, ntabwo. Azakwemera. Oya, azakomeza njye ntabwo ndi imbabazi. Sifa, njye ndi Keza. Ndagupfuye na mana yanjye, mwa babyeyi mwe. Mama, none Keza uramwanga se? Eko mana, mana. Shu, Baby, humura, we ntabwo- abo ba Sifa avuga ni bande? Nige Njye abo nitwa twamenyanye ndarakumenya, arabanga, arabazira. Mureke mbabwize ukuri noneho, mana, ibi birandambiye, birandambiye. Niba unaniye rero ugeze nawe ukunze n'abagabo Umva, nushaka urambirwe noneho. Ubu se ubu se yasubira iwabo ari kuba mu Kenya, yarababwiye ko afite umukunzi mu Rwanda. Mumviraho, ndakubwiye ngo genda uzane ba bandi noneho bazambyara. Iki kizambyara, kizamarira iki? Ayo mafaranga nzabonamo umwana? Mama, nawe uramwanze. Rega amafaranga aruta umwana. Namva imbere. Kandi mbare kabiri. Natwe turi abana, sibyo mami? Ariko ubundi bamufatiye nari nkamereza igikoni ngwereke murasohoka nimusohoka. Chérie, hano hari undi tantine. Ni umukozi w'ahangaha. N'umukozi. Mana, ngo ndatemesha kuri ngurandebe ibyo nzabwira. Hano ntabwo nagendanye udu Ubu ejo bazamvuga ngo mfite abatinganyi mu nzu. Oya mama, mbabarire mama, ni imbabazi. Chérie. Ndakubwiye ngo umuryango wamuzanye nawe uturutse umusubizeyo. Uranyumva neza? Ahe, urandebera imyandara. Chérie, hano ufite udutiro, nta nagendanye aka ngaka konyine, ntabwo ufite katiro kamwisiga hano. Ndabona kandi ndabona utigeze unisiga, reka. Rambonera. Shu. Ntabwo si noneho. Ko mama Mana. Ko mama wakabije. Nanze abakazana, none icyo mbonye ni icyago. Reka nanjye nakuriye mu kazana. Kandi koko mama yakubera umukazana. Hure n'inzira. Reka abaponyonyongo. Umva nkubwire noneho, aka kanya sohoka. Mama, nawe uramwanze. Ziba, sohoka. Eh? Ndavuze. Shu, tugende. Shu, tugende. Sohoka. Chérie, twigendere. Mama, reka mwe njyanye nawe. Ndavuga ngo ziba, ziba hano. Mama, ntabwo nzagaruka muri uru rugo, ugiye gusigara hano wenyine. Mami. Urambonera rero ibyo bindazi ndazi ubwoko bwabyo. Sawa mama. Ariko nkunda mana yanjye, ibi noneho ni ibikira, izi nguru nzazibara. Umwana ageze aho kuzanira abagabo mu nzu, ariko ninjye yabiteye. Ariko mana, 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 ngo nshaka abakazi bafite amafaranga. Mana Mama, yanjye. nzawukora icyo ugira ngo wishime. Nuko mama, mbwira ikintu cyo nzawukora kugira ngo wishime. Umva ngubwire, mwana wanjye. Reba abantu bose umaze kunca. Ndakwinginze, zana, pfa kuzana bya bindazi ibyo, pfa kuba ugikunda gusa. Sikwe kubita ibyo utazi. Ge. Mama, uza agahinda untera. Wajya wemera Diane se? Wajya wemera Aline se? Wapfa kubi mwana wanjye, ibi ni ibikungura. Sifa, Sifa. Mwana wanjye, uransuzugura, mwana wanjye. Mama, ngo Ariko mwana, ndakaza nabi. Sifa, umeze ute? Nguyu mama none yajya yemera. Mami, haguruka. Ariko Mana. Mami. Mana. Haguruka. Yewe, si iryo mbonye umunsi. Mwana we, mwana wanjye, ngwino wicare. Mwana. Ihangane. Mwana wanjye, ntuzansigira umwana iryo mbonye uyu munsi. Humura mama, ntabwo nzamusiga, nanjye ndamukunda. Basi se unkundira umwana. Ndamukunda cyane erega, nuko ari wowe watumaga ngira akundi, ndamukunda. Yewe, uzankundira umwana, dore ndi gusaza. Mama, ndamukunda, mukunde cyane. Kaho mwana wanjye.